Yes, umugoro mwiza mwese mukomeje kudukurikirana kuri hano Hose TV nkuko murimo kugenda kubibona. Reka dutangire twihutishije cyane nkuko twari twabasezeranyije ko tugomba kubagezaho amakuru agiye atandukanye ari mu ikipe ya Resport irimo kwitegura ikipe ya Marine Football Club hariya mu karere ka Rubavu. Ikipe ya Resport rero kuri iki gicamunsi kuri uyu munsi ku itariki 3 kuri uyu wa kabiri ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 nibwo yasubukuye imyitozo nyuma yo kunganya n'ikipe ya Rahira y'Imbengazi ndetse ikavamo kuri penalite. Ikipe ya Resport ikabura group stage y'amatsinda. Iyo mu ikipe rero ya Resport yasubukuye imyitozo hariya ku kibuga cy'imyitozo hariya mu Nzove aho ahikorera imyitozo igitandukanye. Hariya ikibuga cyagiye cyubakwa n'uruganda rwa Skol umuterankunga mukuru wa Resport. Yese nk'uko rero turimo kugenda dukorera kuri iyi myitozo mishya cyangwa se imyitozo ikipe ya Resport yasubukuye kuri uyu munsi, ni ukubera ko twasezeranyije ko ikipe ya Resport yasubukuye kwitegura shampiyona y'icyiciro cya mbere aho izasubukura ku kirarane muri weekend ku itariki 7 kuwa gatandatu hariya mu karere ka Rubavu ihura n'ikipe ya Marine. Ndagira ngo mbibutse ko nyuma yuko umutoza Yemeni Zerifani atakarifia ikipe ya Resport mu matsinda ya CAF Confederation Cup, iyi kipe yese nyuma yuko rero uyu mutoza Yemeni Zerifani yabashije kuba atakarifia iyi kipe ya Resport ngo ayijyane mu matsinda ya CAF Confederation Cup, uyu mutoza yasubukuye imyitozo ndetse na staff technique ye ndetse n'abakinnyi bagera kuri 22, ariko ikipe ya Resport ikaba ifite abakinnyi basaga 25. Abakinnyi batatu rero nibo batabashije kuba bakora imyitozo y'uno munsi yasubukuye hariya mu Nzove. Nukuwa ngo rero tudatinze cyane reka mbabwire abakinnyi batatu ikipe ya Resport itabashije kuba yarekipera cyangwa se yabashije kuba itabona muri iyi myitozo yasubukuye hariya mu Nzove. Umukinnyi wa mbere ni uwo bita Aimable Nsabimana. Uyu ni umwe mu bakinnyi batigeze bakora imyitozo kuri uyu munsi, ndetse uwo bita Kalisa Rashidi uyu ni umwe mu bakinnyi nawe wa kabiri utabashije kuba yakora imyitozo y'uno munsi kuwa mbere cyangwa se imyitozo ya mbere kuri uyu munsi wa kabiri w'icyumweru dutangiye. Undi mukinnyi wa gatatu rero nuwo umunyezamu wafashe matches yose yaba match ibanza ya Al Hilal y'Imbengazi yakiriye kuri Kigali Pele Stadium nta mufano hari, ndetse na match ya kabiri Rayon Sports yakiriyemo ikipe ya Al Hilal y'Imbengazi hariya kuri Kigali Pele Stadium. Uwo rero n'umunyezamu bita Hakizimana Adolphe niwe utabashije kuba yakora imyitozo uno munsi. Ubwo rero n'abakinnyi batatu batabonetse ku myitozo y'uno munsi, ariko biteganyijwe ko ku munsi w'ejo ndetse no kugeza ku wa gatanu mu gitondo bazaba bagarutse muri iyi myitozo. Yes, abakinnyi rero bagiye batandukanye bahetse Nzinga Ruvumu, ba Yusef Rugby, ba Joaquim Mojera, abo ba Serumogware, ba Ganijuru Elia, abakinnyi benshi bagiye batandukanye ba Emmanuel Manu ndetse ba Mucho Didier Junior, ba Boneri ndetse na Simon Tamari mwari murimo muragenda mubibona kuri iyi myitozo bagiye bakoramo ibitego bigiye bitandukanye, ariko ubona ko umunyeza mu Simon Tamari ari hejuru cyane cyangwa se ameze neza. Yese ni ukuvuga ngo rero abakinnyi bose hafi ya bose nkuko murimo kugenda mubibona kuri iyi myitozo ndimo kugenda nkoreramo iyi nkuru, nuko abakinnyi bose barahari usibye batatu bonyine, Kalisa Rashidi ubita Aimable Nsabimana ndetse na Hakizimana Adolphe. Yes, ni ukuvuga ngo rero iyi myitozo rero yagiye ikomeza neza cyane, hari abafana benshi bagiye bahagera bavuga ati reka tukomeze tugende tuba inyuma y'ikipe hano mu Nzove. Rwose mu Nzove byari bimeze neza cyane, bamwe mu bafana yego abafana ntago bari benshi cyane kubera ko aba ntago bishimye, ntago bishimiye kuba ikipe ya Resport yaravuyemo, ariko bamwe mu bafana bagiye batandukanye bari bahari mu Nzove abagiye batandukanye rwose nagiye mbabona. Uwo bita Sam rero ukuriye iyo bita Giscaramuru cyangwa se GM Fan Club bita Giscaramuru yavutse kuri Match Generation nagiye mubona hariya mu Nzove. Yesa hari n'abandi bafana rero bagiye batandukanye, abafana bagiye batandukanye rwose nagiye mbabona ba Kauberi, hari n'abafana rero nabo batabashije kuba baboneka kuri iyi myitozo bagiye gutabara umufana wa Resport bita Nyamasheke hariya mu Ngororero
umudamu we rwose wamubyariye imfura ye yitabye Imana ku munsi w'ejo. Ubwo rero reka tunashimire nabo bafana babashe kuba bayaherekeza Nyamasheke hariya aho bita mu karere ka Ngororero hariya kwa Nyiramugwera aho bagiye gushyingura uwo mubyeyi witabye Imana ku munsi w'ejo. Imana imuhe iruhuko ridashira. Listen peace. Ubwo rero Nyamasheke tumufate ku mugongo akomeze kuba yakwihangana. Yasinga ibyo rero amakuru yarari mu ikipe ya Resport gikundiro y'abanyarwanda gikundiro yacu gikundiro cy'abanyarwanda nubwo itabashe kuba yakwikarifia mu matsinda ariko yasubukuye urugamba rwa shampiyona kugira ngo ibashe kuzitwara neza muri shampiyona izabashe kuba yatwara igikombe cya shampiyona. Yose mbibutse ko rero kuri uyu wa gatatu w'icyumweru gitaha mu cyumweru gitaha ku wa gatatu ikipe ya Resport izaba yakira iyo bita Etoile de l'Est ya kuri Kigali Pele Stadium. Ubwo rero abakunzi ba Resport mwicike intege mukomeze kwihangana mukomeze kuba inyuma y'ikipe yanyu muzabashe kuba mwayiherekeza hariya mu karere ka Rubavu kuri uyu wa gatatu aho izaba isura ikipe ya Marine. Yes, na makuru menshi cyane rero nkuko twagiye tubatangariza makuru menshi yagiye atandukanye uyu mutoza Yemen Zerifani nkuko twagiye tubakorera inkuru yacu igiye itandukanye nuko uyu mutoza Yemen Zerifani yego nawe ntiyishimye ariko nanone ku ruhande rw'abakunze ba Resport mugomba guca inkoni zambo uyu mutoza so mutoza mubi mwibuke ko kuva yagera muri yafata ikipe ya Resport nta garatsindwa n'umukino n'uyu numwe ibyo mubyibuke neza cyane yabatsini ya peri kuva yagera mu ikipe ya Resport amaze kubatwarira ibikombe bibiri igikombe cya Super Coupe ndetse n'igikombe cya R Night Saving Cup ikindi bibutse ko yabatsindiye APR yabatsindiye Kiyovu Sport abatsindiye Gasogi United kandi ikindi nta nubwo arasindwa n'umukino n'uyu numwe kuva yafata ikipe ya Resport. Yes rero uwo numutoza Yemen Zerifani ubwo rero ibyemezo bizaba iby'ubuyobozi niba abayobozi babona ko yitwaye nabi kuva yafata Resport ubwo bazamwirukana niba babona ko atitwaye nabi bazamureka akomeze atoze ikipe ya Resport. Reka rero tugende dusoza kuri aya makuru amapudete nari mbonye na baha muri kano kanya mbashimire cyane mwese mukomeje gukurikirana iyi myitozo ndagira ngo mbwire ngo imyitozo ntago rwose kugira ngo nyibereke nabyo biba byoroshye mutoza Yemen Zerifani nawe twabashije kuba twamusaba uburenganzira kugira ngo dufate utuduhayirayiti tw'imyitozo yabashije kuba yaba mu nzove. Nizere ko rero mwese mumeze neza bashimire cyane mukomeze kugubwa neza abantu muri hano mu gihugu cy'u Rwanda muri muri Afrika muri ku mugabane w'Uburayi mugabane wa Amerika mugabane wa Aziya mugabane wa Europe ndetse muri leta zigeze zitandukanye bashimire cyane mbabwiye ni mukomeze kugubwa neza mukomeze mukande like share comment ibyo byose ni ingenzi kandi mwese mwakanze subscribe turabashimira cyane nawe utarakanda subscribe iki nicyo giye kugira ngo ukande subscribe komeza ukomereshe Mango 4G kuko niyo internet nziza cyane mbashimire cyane wayase. Umuvuduko mw'ikoranabuhanga uragusaba gukoresha internet ya Mango 4G. Yes, ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi ku buntu. Ikaze mwisi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda. Mango 4G. Ganisha bya Mango 4G rikwegereye uhabwe sim card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi ku buntu. I promotion iri gutangwa hose mu gihugu. Icyitonderwa i promotion niyo bakiriya bashya ku murongo wa Mango 4G. Kubindi bisobanuro hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G Truly 4G Network.